Mu yandi makuru, umubyinnyi Titi Brown ngo inkumi z'i Nyarugenge zimumereye nabi, nk'uko tubikesha ikinyamakuru Igihe. Kandi nk'uko ubibona ku mafoto cyangwa se screenshot wasangijwe kuri screen yawe, umubyinnyi Titi Brown yavuze ko akomeje kwakira ubutumwa bwinshi bw'inkumi zimusaba ko bakundana, ndetse zikamwizeza kumwibagiza ibihe bikomeye yanyuzemo. Abinyujije ku mbuga nkoranyambaga, Titi Brown yasangije abamukurikira bumwe muri ubwo butumwa, agaragaza ko hari abakobwa benshi bakomeje kumwandikira bifuza kumumenya no kujyana nawe umubano w'urukundo. Umwe mu bamwandikiye yagize ati: "Waje nkakwikundira, nkaguhoza ayo marira." Undi nawe yanditse agira ati: "Nzi ko tutarahura kandi ko tutigeze tuganira mbere, ariko nifuje kukwandikira kuko uboneka nk'umuntu mwiza. Nifuza kumenyana nawe, nkamenya neza no kureba aho kumenyana kwacu kwatugeza. Uramutse ubishatse, nanjye nanezezwa no kuganira nawe tukamenyana. Nizeye ko dushobora kubaka umubano ufite intego kandi usobanutse." Mu kiganiro yagiranye n'ikinyamakuru Igihe, Titi Brown yavuze ko ubutumwa bw'urukundo akomeje kwakira ari bwinshi cyane, ariko ashimangira ko ameze neza kandi nta kibazo afite. Ati: "Ubwo ni bumwe gusa nasangije abantu, ariko wakwereka ubutumwa bwose nakira wakumirwa. Njye meze neza rwose, nta kibazo na kimwe mfite." Abenshi mu bakomeje kumwandikira bagaragaza ko bifuza kumufata mu mugongo nyuma yo gutandukana na Nyambo Jessica, uherutse gusezerana imbere y'amategeko n'umusore bitegura kurushinga. Titi Brown yanavuze ku makuru amaze iminsi acicikana ku mbuga nkoranyambaga avuga ko yaba afitanye ikibazo n'umuhanzi Bruce Melody nyuma y'aho bombi bahuriye mu gitaramo cya King James ariko ntibasuhuzanye. Yavuze ko ibyo byakabirijwe n'abakoresha imbuga nkoranyambaga, ashimangira ko nta makimbirane afitanye na Bruce Melody. Ati: "Abantu barabikabirije cyane. Sintekereza ko Bruce Melody yanze kunsuhuza. Yinjiye nkiri kurangarira ibiri kubera mu gitaramo, nkiri kubimenya yari amaze kundenga. Nanone yari afite abantu benshi ari gusuhuza, nanjye mpita nkomeza ibyanjye. Nta kibazo dufitanye rwose." Titi Brown yavuze ko nawe yatunguwe n'uburyo iki kibazo cyafashwe nk'aho ari amakimbirane akomeye hagati ye na Bruce Melody, nyamara ngo nta cyihishe inyuma.